Kandi nari ngiye mu nama ubu ngubu. Mu nama si ibyo birandeba. Hanyuma Ndashaka rero. inzu yanjye ukayisohoka. Ari hehe? Bajye babigiye. Umva, nta kintu ushaka gusobanura. Nyine reka mbanze Siyeve narebe. Reka mbanze njye mu nama, ubundi ibindi bize Ntabwo kuza. bindeba. Ase kujya mu nama nkaza? Inzu nayubatse kugira ngo mbone amafaranga. Kandi ngiye mu nama Ntabwo ndibuze nzane bindeba. amafaranga. Najya kundeba. Uri ni uko umbwiye. Ndajya kundeka, Ni uko njya. mbwiye, ngiye kugenda nsoremo utuntu twawe twose nashyize usangemo. Nashyizeho ingufuri, nashyizeho. Ingufuri kuyishe se bisaba iki? Bisaba iki kwita None ingufuri? icyo ngicyo nicyo kiri gukemura imiti y'ibibazo. Umva musore, kwihangana, njye naguhaye inzu yanjye, yinsubize. Nyigusubize. Ndasohoramo akantu kawe kose urabisanga hanze. Genda ubisohore. Umva ndagiye, umva ndagiye. It's Victory Media. Mwana, kagende ariko kagende. Wowe ubaye. Wowe urambaza iki? Ureba se wasarishije wakenyeye ibitenge? Abapanga, mana yawe, abapanga. Bigenda. Namuhaye piriya ariko yanze kujamo. Biriya mbese uri kumwirukana? Namwirukana se niba atanyishyura, hajemo abanyishyura bakampa amafaranga. Kandi turanuza Wowe ku gihugu usubirisha ntikwirukana abapangaye. Ntamwirukana, niba atanyishyura urajya ugende bite? Ari hehe? Ubisohore. Ngiye kugira ngo bisohore mbishyure. Ah, na uri umujama wanjye wamuhemukira bingana gutyo, tugende Ntabwo vuba. ndeba ngamwishyure. Tugende nyine tubivugane, niba ushaka nanamuguriza. Okay. Tugende, ariko icyo nshaka cyo. Uravugisha ukuri, ntabwo yarakwishyura. Amezi 4. Nta kwanza umuntu ukora 100,000 aka Ntabwo kanya abuze. bindeba niba akora ibyo, niba adakora. 20,000. Ntabwo umva rero, tugende ujye kumwishyuza Ko buriya amezi nimba nkubwiye ko amafaranga ngiye kubunga, wowe urumva ushaka kunjyana? Ntabwo bindeba byo kunyuma, icyo nshaka ni Nukwishyura ko numva ngiye kubunga. None ungaruye ngo ugende bite? Tugende akaducika, wasanga ngiye kwiba. Tugende. Ntubwire shehe ngo azokuvura cyangwa ngo pasitori zero. Oh my God. If make sound. Umva buretse. Ariko urambwira ibi? Buretse. Ni ibiki umbwira? Umva hari ikintu ushaka ko tubanza kumvikanaho. Igiki? Twamubona twamugira dute? Amafaranga nidusanga ntafite nkamugurira, yayansubiza, n'ubundi ugomba kubamo kimwe cya kabiri. Ariko noneho ndumiwe, ndetse nawe twaguranye iki? Twaguranye iki? Icya mbere, amafaranga njye ninjye uraba uyatanga. Njyewe ndashaka amafaranga yanjye y'inzu, njya kuyubaka, ntabwo twari turi kumwe, bibiri ntabwo mbishaka. Njyewe bari kugira ngo nkuvuganire amafaranga yawe. Yewe, nshaka amafaranga yanjye. Ibyo byo kumbwira ngo mwishyure se iki? Ni iki wampaye? Mbese i Kigali dukorera ubuntu? Wamaze ibireka se nkagera nkabisora? Si wowe utumye ntagera mu busore? Ariko hariho gacupa, oya, nimba nawe amafaranga ari kuri yawe nanjye. Oya, nzagashaka, ariko sinkubwira. Ndeba nk'aho amafaranga se wowe ubwiye. Ntabwo zarenze 1000, tugende. 5000. Oya. 5000. Naba menshi uzagira 2000. Niba utayemeye ndigendeye, ubwo ni akazi kawe. Uri kunyumva neza? Nyura hano sha, ndahakorera. Tugende rero. Jesus. Kumbe naho uri. Iyo kugira ngo agende inama ra. It was at this moment. Ntabwo wishyura amezi yose avuga. Nyine kamubaze, guhura mu kanya umbwiye ngo iki? Niko mbwiye si ubwo kujya mu nama, izo nama nazo zari. Nkuko asigaye kaba. Ndabona uri mu kazi, ngano nonyishyura. Ariko Ngo ndebe, ndebe, ndebe. Njye nikorere. Uyu mukora icyayi. Yewe, icyo nshaka. Zana amafaranga. Nshaka amafaranga yanjye. Zirwaye ikesi ukaba uyanze. Nshaka amafaranga yanjye, nshaka amafaranga yanjye. Munde Ibindi ntabwo Akaducika. bireba. Amafaranga yanjye mugomba kuya. Reka ubwire rero bro. Cyangwa se tubyumvikane. Njye hari uburyo tuvuge. Amafaranga. Asa aho ngaho. Yewe mwatwumvikana. Njye numvikana iki nawe? Amafaranga mbere y'umubyeyi tugiye, amafaranga agiye kuyamuha uzayanjye. 我们一生注定是沧桑， Ngaho ndebera. Aho ubaze. 不知来要笑着走过呀。 Uziko intare ikurira abana bakwishyura, nta soni? Amezi urimo. Fanta. None niwe warakaye wabyimbije agahanga, nta soni? Karikuyeho. Eh? Amafaranga dore igihe ngomba kugenda. Bajya kuguhereza amafaranga, utuyampereza uzayamwishyura. Mubivuganaho n'inshuti yawe, ndumva agiye utabyumva. Yewe arambwiye ati umujyama wawe ntabwo ari kwishyura. Umva, njyewe arambwiye ati umujyama wawe yanze kwishyura. Vuga ati umujyama rero ntitwabanye nabi, ni amezi angahe? 100,000 rero. Yewe amafaranga ageze mu mufuka ari uwo tuvuganye ko agomba kumeza 5000. Ibyo yibambwira ngo 1000 ntacyo mfata. Basi mwamaye n'akanya nkuru. Wowe niba ugura 100,000 uzampa angahe? Kankubaze musore. Mbaza nkumve. Inzu yanjye wayivuyemo amahoro, ko nayiguhaye ku mahoro? Si wavuze ko ugiye gukuramo ibintu byose? Nuko n'uyu wamagaritse urira ko nabishukiye. Niba yaguhagaritse. Niba muza kunzengutsa ku muhanda. Ariko amafaranga yameze nkawe byarutwa inzu nkayifunga. Wayifunze se ubundi se wayinzanye? Ubundi uko umuntu w'umubanyemo Uyu nguyu naramwihangane, ariko kuza amafaranga yawe. Ijambo ryongera guturuka mu kanwa kawe, funga, funga, tongera. Ese wabuzwa n'iki se kumbwira? Watweteze makeya. Yanjye. Gabanya. Wajyanira make wibonera inyungu wowe. Wa gasore, wagabanyije amagambo, utazi ukuntu wicaye, wagabanyije. None kutishyura, nari ngiye kukuguriza njyewe nakuguriza amafaranga 100,000, ukazana 120,000, agashyiraho 1000 121, mwibonera inyungu muri uku kwezi. Dore ibintu byarakaze. Turi kubona umuntu wanzanye iruhande ari kubika cyangwa ari guteteza. Ntabwo ibyo byumvikana. Amafaranga ngiye yanjye namaze kubara ko agomba Oya, kungura. oya, tuza, tuza. Agomba kuba amafaranga yanjye 100,000 bigomba kuruka muri uku kwezi 21. None wowe ngo ntiwishyura, ndakuguriza umwishyure. Waretse bakaguha amafaranga ukanyishyura. Ngaho muceceke. Amagambo yose mwumvise nayumvishe. Mugiye kwiranguza zino nzoga za sida. Twebwe turi abayede bawe cyangwa turi abicurwa bawe? Kuba ntabwo ibyo dukeneye, imikino yawe nayihaze, ishyura amafaranga yawe. Nanjye nahaze amagambo yawe, madamu, nahaze amagambo yawe, kandi umva imbere. Kandi shawa. Turakujyana kuri ikibazo kiriya ve ntabwo Mwabuvanye he? Ikibazo abakozi abapangayi batishyuye, ntabwo RIB ijya ibihanira. Ubundi uyu muntu wari uzi ko ameze gutya? Numvaga nawe ngiye kwiyungukira amafaranga 21 ntaryo. Umva babwire, yakwishyura atakwishyura, njye namaze kora ko ndaguha ibintu n'ibyo mu Wabimenye n'umusazi. Yewe, ndenze imihanda, ndenga imisozi, njya kugusura. Wafashe amafaranga ukanyishyura nk'igendera. Amaherezo. Wafashe amafaranga ukanyishyura Ureba. Fata amafaranga. Yego. Yambye. Ureba, umva nyine, umva nkubwire, nako kuganira bitemewe, ngiye kukihanira. Umva nabi. Nyegera nkukubite ivide muri ruseke nyite. Wabona ufite icyo kibazo igihe wahereye ufite Nawe ufite urazamuka. imbaraga. Zana abiri se nkuremo n'irya Ufite kabiri. imbaraga ku buryo wumva Wowe urakeka waduhitana? Muceka ariko abe n'amata. Urishyura ntiwishyura? Ndishyura. Wese wigiraga ibiki mwese? Amafaranga amereze. Ndishyura amezi 25. Tugende hara dusinye Anera ko kumwe yaguhaye. niguzisha 25. Tugende hara dusinye ko nyaguhaye. Gira vuba baducanga. Icyasi isiga hano, icyasi isiga hano, tugende. Nta mupanga utazishyura.